Ingabire Victoire Umuhoza yongeye gusubira mu nkiko nyuma y'imyaka irenga 6 asose muri gereza ahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Amaze gusohoka muri gereza yakunze kurangwa n'imyitwarire benshi banenze ndetse bavugaga ko yakabaye ikorwa hiperereza kugira ngo barebe niba nta byaha bindi yakoze nyuma yo kuva muri gereza. Byageze aho urwego rw'ubugenzacyaha RIBU rumutumiza inshuro 3 kugira ngo barebe koko niba ibyo yakoze cyangwa se ibyo imyitwarire yagize nyuma yaho itaba igize ibyaha bimwe na bimwe. Maginga Ingabire yasubiye mu rukiko atari we uregwa, noneho ari kusaba ko urukiko rwamukuriraho ubusembwa kugira ngo abashe gukomeza ibikorwa bya politike yatangiye na mbere yuko aza mu Rwanda mu mwaka w'2010. Mu kiganiro ndiba y'ibivugwa cy'uyu munsi tujye kureba kuri ubu busabe bwa Madame Ingabire Victoire Umuhoza, ndetse tunarebe niba bikwiye ko ibi ari gusaba ashobora kubihabwa n'inzitizi zishobora kuza muri uru rubanza bitewe n'imyitwarire yagiye agaragaza nyuma yuko ahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika. Ntabwo muri kiganiro ndi njyenyine, ndi kumwe n'abamfasha gusesengura iyi ngingo. Turi kumwe na Bwana Tom Ndahiro, umushakashatsi cyane cyane ku bijyanye n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Tuguha ikaze. Turi kumwe kandi na Maitre Bayingana Janvier, inzobere mu bijyanye n'amategeko, birumvikana. Tuguha ikaze nawe mu kiganiro. Tushimiye kuba mwadutumiye. Yego. Dutangira ikiganiro, reka tubanze turebe agace gato k'ibyo Madame Ingabire Victoire Umuhoza yatangaje byatumye ajya gusaba guhanagura ubusembwa mu rukiko, hanyuma tugaruke mu kiganiro. Muzi ko nafunzwe muri 2012 ngasohoka ku bw'imbabazi za Perezida wa Repubulika. Urukiko navuze ko mushimira, ko nizera ko n'ineza ye Imana izayibuka. Nafungwe ku mbabazi za Perezida wa Repubulika kugira hano nari hawe cy'imyaka 15 fungurwa nari maze imyaka 8. Ariko itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha hari uko nitegeka ko iyo iteganya ko iyo umaze imyaka 5 ufunguwe ushobora gusaba kuba wakorerwa ku busembwa kugira ngo ushobore kuba muzi ko ndi umunyapolitike, kugira ngo ushobore gukora imirimo yanjye ya politike ubwo busembwa budahari. Nicyo rero nari nasabye, nicyo nakozwe imyaka 5 yashize. Mwabonye ko ari ibintu byabayeho, deba ya kanya n'abacamanza n'ubushinjacyaha, ariko bigaragara ko n'ubushinjacyaha twemeranywa ko imyaka 5 yarishize kugira ngo nshobore kuba nasaba gukorerwaho ubusembwa. Icyo tutumvikanaho n'ubushinjacyaha ni uko busanga ngo imyitwarire yanjye atari myiza ku buryo nakorerwaho ubusembwa, ariko njye ngasanga uko nitwaye muri sosiyete imyaka 5 ishize naritwaye neza, nta mpamvu n'imwe ntakorerwaho ubusembwa. Reka dukomeze n'ikiganiro, ngira ngo mpere kuri Tom Ndahiro. Wakiriye ute kumva ko Madame Ingabire Victoire yanditse asaba guhanagurwaho ubusembwa? Uri umwe mu bakunze gukurikirana urubanza rwe, ndetse wakunze kugira ibyo utangaza bitandukanye kuri urwo rubanza na nyuma yuko ahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika. Asaba guhanagurwaho ubusembwa wabyakiriye ute? Cya mbere ni uko ntabwo byantangaje, ariko nasanze ari no gukabya. Mu Kinyarwanda hari umugani uvuga ko nta nkumi yigaya, nawe ntabwo ashobora kuba yibona ibyo akora ku buryo yabona ko ari n'ibyaha cyangwa ari ibintu bidasanzwe. Afite wenda kimwe mu bintu navuga nzi, kubera ko ubushakashatsi nkora hanini bujyana n'ikijyanye no guhakana Jenoside no kwipfobya n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Bivuga ko ahanini ndeba imvugo n'ibikorwa. Uriya mugore ava muri gereza, natekerezaga ko ashobora kuvamo hari icyaro cyahindutse. Numvise ko ni wa wundi utumva uburemere bw'ibyo akora, ubuzima yabayeho muri politiki. Nahera kuva muri 1997 ayobora ishami rya NDR mu Buholandi, kuva kugera mu mwaka 2000 ayobora ishyirahamwe ku rwego rw'isi
kugeza za mu Rwanda kugeza n'igitabo yasohoye ari muri gereza na nyuma yaho hari umuntu wambajije niba ari wanyu ndavuga nti umuhanaguye ho gusembwa ntaho byabitaniye no gusezerera indembe mu bitaro kuko niba ari uburwayi aracyabufite ubishingire hehe Tom ko nyuma muri iyi myaka 6 wenda mbere ho n'ubundi yahamijwe n'ibyaha n'urukiko biragaragara ariko nyuma yo guhabwa imbabazi ni bihe bimenyetso cyangwa ibihe bikorwa uvuga ingabire yakomeje gukora ubona ko bikigaragaza ko afite ibibazo cyangwa se adakwiriye gukorwa ho ubusembwa ibyo benshi nta icyambere nta kintu akorera ibyo mu munenga si ibyo akorera mu cyumba cyo gusimbagira ni ibyo akorera ku mugaragaro ibyo avuga n'ibyo yandika n'ibyo atangaza n'ibyo nshingiraho nta kintu nimeraho ari ibyo atangaza mu binyamakuru ari ugushinga ikiswe ishyaka ryitwa Darfur Umurinzi hagati aho ngaho yavuye muri gereza akomoza kuba umuyobozi wa FDU Inkingi Inkingi ikomoka kuri FDR FDR ikomoka kuri CDR na MLD na Power ibitekerezo bye ni ibyo nta kindi bivuze ngo nta we ubwe uretse gusukurwaho ubusembwa we ibitekerezo bye bimugira ubusembwa bwigendera kuko ntabwo namutandukanye n'ibitekerezo bye ntabwo ari ikintu gukuraho ubusembwa ni nk'aho wenda hari ubusembwa yahawe n'undi muntu we ni ubusembwa yitera umubiri ntabwo rero watangira gushaka umuntu ngo numva abivuga numva gasa nk'aho hari umuntu wo gutera ubusembwa kandi ubusembwa ari ibikorwa bye kandi ibyo bikorwa akaba atarabireka we n'umuntu yaza duhise dukomeza ubwo kuko ibikorwa bye avuga ko ari umunyapolitiki anaza mu Rwanda no guhera muri iyo myaka ya 97 icyo yari arimo ni politiki n'uyu munsi ari gusaba ihanagura ubusembwa kugira ngo akomeze politiki aho kumubwira ngo kereka aretse ibyo bikorwa si nko kumubwira ngo kereka uretse politiki wenda ukaba wamuvana mu bintu yumvamo ni igiki yakora ngo akore politiki ariko adakoze atagiye muri buriya buryo wowe uri kuvuga ko ubusembwa bukimwuzuyeho urakoze cyane ni ikintu cyo abantu benda bakunda kwibagirwa iki gihugu cyabaye mu jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo ibeho hari ingengabitekerezo yayiteye iyo ngengabitekerezo niyo ingabire igenderaho nimubamo nibwo ubusembwa mvuga ko umubamo agendana nabwo ubihera he amateka ye ntabwo agiye yitandukanye nayo reka muri abanyamakuru muzashakira ahantu na hamwe yigeze yamagana ibikorwa bya jenoside uzashakira ahantu na hamwe yitandukanye n'amateka ye yo kuyobora ishyirahamwe ryashyizwe na jenoside ejo nakoze tweet nerekana muri hari cut yerekana abantu b'abanyamuryango ba LDR muri Cameroon muri 1996 w'icyo gihe yari muri LDR mu Rwanda benshi muri abo bantu ni abatarapfuye bataburanishijwe baburanishijwe n'urukiko rwa Arusha mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda Arusha barakatiwe ibaze kuba uri mu ishyirahamwe imwe uyobora abagosora uyobora Nahimana Ferdinand uyobora Barayagwiza uyobora Bakundi Michel uyobora Ferdinand Nahimana uyobora Musabe Pasteur uyobora iryo niryo shyirahamwe imyaka 10 ryamwizeye rikamugira umuyobozi waryo uyu munsi mwe abanyarwanda wenda abantu bavutse nyuma ya jenoside n'abari abana muri icyo gihe wenda n'abadakurikira bavuga ngo ni umuntu mushya si we muri 2018 afungwa yari afite imyaka 50 1994 baba barakuye yari afite ingahe wayumva yari umuntu mukuru
ibyo yanditse mu gitabo cye bikonfirima ibyo ibyamushyize muri gereza afunguwe agifungurwa ngira ngo ni nko mu minsi bitatu ikiganiro na gishaka n'abaga nakubwira n'amatariki yagiranye ikiganiro n'umuntu witwa Musabyimana Gaspard aramubwira ngo uko vuye muri gereza uwe mu magambo yaramubwira ngo uko nagiye muri gereza niko vuyemo urumva yabugeze hinako nabo bantu bahora banamuburanira twaranabivuze nyuma y'ikiganiro nyuma y'inkuru yasohotse mu gihe hari ikiganiro nyine Musabyimana yaje gukorana nawe mbese asa n'uburana na Ndahiro na Jean Mukini avuga ko ibyo navuze ngo ngiye ngo abantu banyarwanda ngo baranzi iyo avuze abanyarwanda twebwe tuba tuzi icyo bavuga abavuze abahutu hari inyandiko n'inyandiko nyinshi niko muri make ubwo ni umudiologue w'umurwayi udashobora guhinduka iyo rero muvuze ngo arakurwaho ubusembwa nicyo nakubwiraga ko ntabwo si ubusembwa yatewe n'abandi ni ubusembwa bubamo umunyi mu kinyarwanda hari imvugo ngo uhunga ikikwirukana uhunga ikikwirukamo reka tujye kuri Maitre Bayingana Janvier Maitre Ingabire yasabye ko ahanagurwaho ubusembwa ese ubusanzwe mu mategeko arabyemerewe ko nyuma y'igihe y'imyaka itandatu nyuma y'igihe runaka ashobora gusaba guhanagurwa ubusembwa akikomereza imirimo ya politiki ikibazo cyawe gikuyemo ibibazo byinshi ariko icya mbere ari kuba wemereye ikintu amategeko akagiteganya icya kabiri hari ukugisaba icya gatatu hari ibikubiye mu cyo bishyigikira icyo usaba hanyuma ubwo icya kane ni ukugihabwa cyangwa rero igice Tom Ndahiro yavugaga igice cyo kugihabwa ese ikibi arabikwiye ngo turaza kubigarukaho mu mwanya wabyo amategeko arabiteganya ntabwo yabiteganyirije Ingabire yabiteganyirije abandi bantu bari bo bose bashobora kuba barahawe ibihano ariko kuko bishoboka ko muri sosiyete umuntu ashobora guhanwa ni ikigo kigamije guhanwa ni ukugira ngo umuntu ahanwe hanyuma namara guhanwa bibere isomo we ibyo bita deterrence bibere isomo we bibere n'isomo abandi bitunganya sosiyete kugira ngo sosiyete irimo ikure icyo rero Ndahiro yakubwiraga ngo turaza kukigarukaho wenda ariko amategeko arabiteganya nk'umunyigo hafi umunani ariko ibyo Ndahiro avuga kandi nanjye nemeranywa nawe ushyite icyanya ni uko nimbona nta na kimwe yujuje cyane cyane ku gice cyo yujuje ku itegeko ribiteganya yujuje ko afite uburenganzira bwo kubisaba ariko mu bijyanye no kubihabwa ntituza kugaruka icyo amategeko ateganya uraza ntaza kukwereka ko atabikwiye arakubwira ati hari Ingabire wa mbere ya 94 imyaka za 90 icyo gice kirahishe ntawe ukizi hari Ingabire mu myaka y'2000 niyo yagiye yikurikira ndetse n'iya 90 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ihagarikwa icyo gice ni kimenya bose nk'umuravumba kirakubwiraga hakaba Ingabire noneho wagarutse mu Rwanda amahirwe afite ataragize benshi mu Banyarwanda bo batagize n'icyo bahemukiraho igihugu ndavuga uzizi igihe Abanyarwanda bamaze inyuma y'iki gihugu uno kingana kandi nta n'ufite dosiye yewe nta n'uwakivuze nabi nta n'ukifurize nabi hakaba noneho Ingabire imbere y'ubutabera sibyo mu myaka mbere y'umwaka w'2013 Ingabire imbere y'urukiko rukuru n'ibihano yahawe Ingabire imbere y'urukiko rw'ikirenga
za 2013 niyo hano yahawe ingabire nyuma y'2018 n'imbabazi yahawe nuko yabye yakubwiraga uburyo yagiye azikerensa sibyo azikerensa akabona no hengabire uyu munsi imbere y'urukiko rukuru ufite ubasha kuno urukiko rukuru cyangwa urukiko rukuru rwa gisirikare ufite ubasha bwo gusuzuma akabasaba ko bamuhagarara ubusembwa ariko ntibamuhanaguraho n'ubusembwa gusa yagaragaje n'icyo bishakira kuko ntago abantu bahagarara naho ubusembwa kugira ngo bajye kuyamamariza impamvu ntago abantu bose bahanagurwaho ubusembwa basabwa no guhanagurwa ubusembwa babihabwa kubera ko biyamama bashaka kuyamamariza umwanya wa politiki cyangwa kwinjira muri politiki so umwihariko we rero ngira ni nayo mpamvu Tom Ndahiro yabigarutseho nuko noneho we nufanagurwaho ubusembwa kandi kugira ngo abone icyerekezo ahabwe inshingano zo kuyobora cyangwa zo kugira uruhare mu kuyobora abanyarwanda ese abanyarwanda bakeneye wa muntu namaze kurondora cyangwa se we uyu munsi uri yiregera urukiko hari ibintu ukora ufata uko hasi yarandetse ingabire mwene kanaka ibisekuru byo simbizi impamvu gusaba guhanirwa ubusembwa amategeko ashingiraho hanyuma yarangiza ikimenyetso uwo yatanze ibihe bimenyetso bishyigikira yuko nyuma yarabivuze yavuze ko yitabira umuganda yitaba ubushinjacyaha uretse ko bwo bwavuze ko hari igihe yagiye yanga kwitaba ku mpamvu zidasobanutse muri iyi myaka ishize akavuga ko wakurikije rwose imyitwarire muri sosiyete uburyo yitabira ibikorwa by'inzego z'ibanze byahatuye uburyo abanye n'abaturanyi ngo yumva nta kibazo okay ibyo turaza kubigarukaho ibyo ntabwo ibyo si cyo kibazo kibazo no kuvuga ngo umuntu yarahanwe ariko maze guhanwa yitandukanye cyangwa arahinduka ugereranyije n'ibyo yari yahaniwe sibyo cyangwa nibindi bintu biteza imbere igihugu ntacyo nta kintu na kimwe giteza imbere igihugu giteza n'imyumvire y'iki gihugu mbikubwiye nk'umunyarwanda nigeze mwumva so ubutuze umunyarwanda mbikubwiye nk'umunyarwanda umunyamategeko yo amategeko ayemera ko abisaba ariko kubisaba ni kimwe n'ibimenyetso ni kindi Tom tugiye ku dukurikije wenda ibyo metre yavugaga aramutse urukiko rubisuzumye rugasanga arabyemerewe byahungabanye iki muri sosiyete nyarwanda cyangwa yose byakwica iki reka ntasubize iki kibazo banze gusubize hari igice ntigeze kuvuga neza cyane kuvuga ngo we abikora nk'umunyapolitiki jenoside ni icyaha cya politiki ni icyaha cy'ubugome cya politiki icyongereza bita political crime nkunda kubyibutsa ko ni ikintu abantu bumva jenoside ntikorwa n'umuturage wo hasi bishake ikorwa n'abanyapolitiki nta muntu wibwiriza ngo abe ari ahantu muri Gasanze cyangwa Busasamana cyangwa ahantu mu Gicumbi mu cyaro ngo arategure jenoside ategurwa n'abanyapolitiki abo bantu bose nakubwiraga bari muri mu ishami rya LDR muri Kameruni ari abanyapolitiki cyangwa barafite isano na politiki bari abayobozi ngira ngo wari ufite ubuyobozi butoya ari umuntu navuga witwa wakoze ukundi mishinga wayoboraga sudeparari ariko abandi bari abakoloneli burugumesitiri Semanza yari umwe muri abo ngabo muri branch nawe ubibonaga nk'ihuriro ryo guharanira gucyura impunzi na demokarasi gucyura impunzi na demokarasi abantu kuko abantu benshi batumva amagambo akoreshwa mu mugambi wo yakoreshwa mu mugambi wo gutegura jenoside na nyuma kuyihakana ntabwo byabumva
ikuntu byagiye bikora nibivugo n'uyu munsi umureba giye umbarira ngo uriya uriya gabire victoire ukunda kuvuga ko ari umugore umugome ubonamo rero abantu bakavuga batura kushaka kuba si nkabye kugoreka nongereho n'umujenoside mu mitekerereze ye n'icyo bivuze ndabivuga kuri kamera yawe kuko afite ntabwo ushobora kwizerwa nawe jenoside babihamijwe n'inkiko udafite imyumvire imwe nabo byashoboka reka nkubaze wowe ubwawe byashoboka ko wakwizerwa na bagosora ukizerwa na Bizimungu General Bizimungu ukizerwa na Nderehe Karori udafite imyumvire iri ku rwego rumwe nawe cyangwa batakubona ahubwo wowe ukaze kubarusha ushobora kubihishamo oya ntabwo yari umwana jenoside ntiyabaye yari oya bakaba ari umwana ariko ari yagenge jenoside ntiyabaye yari mu Rwanda ngewe bitwa yabaye yari mu Burundi 94 nibeshye 94 na 68 yavukiye inkuru ya 2026 rusi nyarwo 2026 Je n'umukozi wa leta yagiye kwiga nta atarwo ngo agiye gushaka first degree kugira ngo bamumenye bamutorere kuyobora iryo shyira mu mwaka w'2020 byari bifite ikintu bivuze ntabwo wapfa kuyobora abantu nkabo babicanye bipromota batakwiyumvamo abo bantu nakubwiraga bagasubiza musabye imana ari mu bantu bateguraga ibiganiro content ya RTLM uzarebe organigram ya RTLM uko iteye umusangamo amazina kugira ngo rero abimo icyo noneho ikibazo cya kabiri warumbarije byahungabanya iki aramutse igihugu ntabwo dufite icyo twihanganira ariko hari urwego rw'ubuyobozi abantu benshi bagiye banadohorerwa bakinjira mu buyobozi ni abagaragaje ku bushake bwabo kwicuza no kugaya ibyo babaye ntawe ndi buvuga izina n'umwe muri abo ngabo nta kintu na kimwe kiragaragaza na kimwe ndavuga na kimwe kuyitandukanije n'abajenoside aracyari umwe muri bo aracyari n'ikimenyetso cyabo hari umunsi ngira ngo ni tariki 29 z'ukwa 10 cyangwa kwa buri mwaka bahise ngo twa ingabire Victoire Day uzashake muri abanyamakuru muzashake ngo ni bande bawutegura iyo bawutegura ni bande uzabasangamo ishyirahamwe riyobwa mu kuvuga mbonye umutwe uba mu muri Canada ibirimo jambo ya SBL ibirimo FDU inkingi ikomoka kuri RDA nabo u Rwanda koko ruyoborwe n'umuntu wemera ko niba batutsi barapfuye baramaze barishwe umuntu wumva uvuga ko aba FDL ari abantu barwanira uburenganzira ari abantu barwanira ukuri ntabwo mwumvise avuga ibyo abazarendo n'ubwo ejo yisubiye haravuga ngo ntabwo yari yakamenya neza ko abazarendo bakora kuriya ngo yari yakunze izina izina se risobanuye iki yakagombye kumva ko n'uwo bise abazarendo ntaho bitaniye n'imvugo zabo n'imvugo ye muzarendo ni ijambo rikomoka mu giswahili bivuga patriot nibivuze ngo nabakunzi b'igihugu n'abantu bakunda igihugu barwanya abanzi b'igihugu ni bande abatutsi abanyarwanda babitwa ko ari abatutsi muri Kongo ni bande n'abazarendo kandi umenye ko kuri Tshisekedi n'abanyapolitiki be iyo bavuga abazarendo na FDL ntibayivanamo bayishyiraho baranakorana ariko no ku rugamba barakorana iyo rero umuntu avuga ngo arabashyigikira ngo ntabizi ubuse aravutse rero yavuze ko byaje kumenya akabona ko yari yagiye umunyapolitiki se wibeshya kenshi si bwa mbere yibeshya ibyo agenda yandika cyangwa yandikirwa bigasohoka mu binyamakuru biri hanze
bigenda bikonfirima cyangwa bishimangira ni nicyo kintu yivuga ko yibeshye ye simvuga ko yibeshye hari n'igihishe mwishye nananditse n'isesengura ku buryo buhagije mu mwaka w'2020 mu kwezi kwa mbere ni inyandiko nazasangize neza ku buryo ijambo kuvuka kwishyaka ryitwa Darfa umurinzi bigendera muri filozofi nimwe ihera ku gihe cya Parimuhutu kugeza ku gihe cya Seberi na FPR umurinzi ijambo umurinzi ingabo za FPR zitwa buke zitwa abacunguzi reka duturikira ariko aba ijambo murashobora guhita ijambo rishobora gukoreshwa no ntabwo ari hazari nta iyo ukora kwisa yewe si nshobora gutangira guhumura si nshobora gusobanura si nshobora gutangira guhumura imbabazi atazisabye yewe nsesengura icyo mbona gifite trend nkareba impuzamagambo icyo zibe nkareba interahamwe hanyuma se muri Parimuhutu harimo ikintu cyitwa emancipation emancipation ntayo ihuriye n'ijambo umurinzi cyangwa no gucungura cyangwa n'abacunguzi cyangwa ntabwo uzi icyo wumva icyo bivuga bifite icyo bihuriyeho iyo ntabwo tureba iyo jenoside ntitangizwa n'ubupanga itangizwa n'amagambo udasobanukiwe amagambo nta kintu ushobora gukora gikumira jenoside muri make wowe nanimbaje nti aramutse urukiko rubisuzumye rugasanga kuko byose biri mu maboko y'urukiko metre arabize ko urukiko n'urwo rufata umwanzuro nazasaba abanyamategeko nkajuririra icyo cyemezo watangiye ubujurire cyangwa n'ikirego ko hari ishyano ribaye ko hari ubusembwa bukuwe ku muntu atatewe n'undi ahubwo bubamo bakwiye kurebwa ubusembwa bumurimo ntabwo yatewe ubusembwa yiha ubusembwa arabugendana aranabuharanira mu buryo bw'amategeko metre bayingana watubwira ubusanzwe ni ibiki bishobora gukumira umuntu mu buryo bw'amategeko kuba ihanagura busembwa bitahabwa agaciro urukiko yabisabye ariko ibyinshi bijyanye n'ibihe bijyanye n'ibyo utujuje bikubiye mu bihano wahawe ariko ikinini cyane kubera n'umwanya muto tuba dufite ngirango dufokasingaho kandi cyumvikana nicyo Tom arimo avuga aha ngaha imyitwarire yawe inyuma ibihano wahawe uko witwaye ntihanagura ubusembwa mbese ubufite ubusembwa ukatirwa igihano kirengeje amezi atandatu bigukumira uburenganzira butandukanye hanyuma ibyo byitwa ubusembwa ariko amategeko agateganya yuko uko byagenda bitewe n'uko witwaye nyuma y'imyaka itanu umaze guhabwa icyo gihano ni byinshi rero harimo kuba utarubahirije nyine ibihano wahawe niba hari amande watahawe niba ari amahazabu niba hari ikindi cyaha wakoze hagati aho ngaho muri yo hagati y'iyo myaka itanu ni byinshi ariko icy'ingenzi gikomeye ubona kimurora icyo yakubwiraga kandi gishingiye ku mategeko ibyo akubwira ntabwo ari imyumvire isanzwe ya politiki cyangwa imitekerereze ishingiye ku mategeko ni nayo mpamvu muri iyi porosesi hazamo ubushinjacyaha buhagarariye rubanda kugira ngo ruvuge cyangwa rusuzume rwemeze ibyo Tom arimo avuga wibuke ko Ingabire yahawe igihano cy'imyaka umunani yari cumi n'itanu yahawe umunani n'urukiko rukuru ahamwe icyaha ahabwa igihano cy'imyaka umunani yumva rwose bya bindi yavugaga ari umuntu urengana si byo ajuje urukiko rw'ikirenga kongeraho irindwi si byo ni nko kuvuga nk'ibyo ngibyo arimo avuga ati ibaye cumi n'itanu nyuma yo guhabwa igihano y'imyaka cumi n'itanu hakurikiraho imbabazi za nyakubahwa perezida wa repubulika nazo ziteganywa n'amategeko muri ya procedure penale muri iyo criminal procedure cyane cyane nazo zirateganya kuko nyuma y'uko umuntu akatiwe n'inkiko hari izindi nzego zibisuzuma muri iriya dosiye nayo isaba imbabazi z'umukuru w'igihugu nayo iba ifite ibiyigize bishingiye ku mategeko ntabwo ari icyemezo cya politiki ni icyemezo gishingiye kuri procedure icyo cyemezo
wabonye ko umuntu wa mbere wanje guhakana ko natwe turakurikira wanje guhakana ko ntabyanditse ntabyasabye yarabyihakanye arangije araba ari bikerenze ubwo se ushinjacyaha kuba bwaje muri uyu dossier icyo ntibwakireba kubera ko byihamaganwamo icyakabye amaze kurekurwa wibuye kubyo yashinjwaga ni ibintu bishingiye ku mitima ibiri cyambere ni ibintu bijyanye no guhungabanya umutekano w'igihugu ni ibintu bishingiye n'izo ngengabitekerezo zitandukanye Toma nabisobanukiwe kurusha benshi kubera ko ari umushakashatsi muri iyo area ubwo icyo ngicyo no kuza kureba ngo si uyu muntu ibyo yafungiwe no kwitwara uyu munsi bingana iki biteye ibiki aravuga ko yagiye mu muganda ariko ibyo yagiye bigaragara muri uyu muganda nuko no muri uwo muganda yajyamo ashaka no kuvangamo ibindi icya kabiri buriya iyo uvuga ko witwaye neza uba witwaye neza kuri indi witwaye neza ku Banyarwanda ntabwo ari umuntu ugize ugaragara nk'umuntu utabakomeretsa ndavuga mu mikorere no mu myumvire no mu mitekerereze wahitwaye neza ku nzego z'ubuyobozi sibyo ni umuntu wagiye ugaragara kwitwara neza ntabwo ari kwitwara neza wahitwaye ku nzego z'ubuyobozi ni umuntu wagiye ugaragara mu byo avuga no mu byo yandika mu kwifatanya n'abanzi b'igihugu sibyo ndetse no kurwanya na gahunda za leta zitandukanye naguha nk'urugero rwa gahunda ya immigrants babandi bavaga mu Bwongereza igihugu cyohereza bate abantu baratekanye wa munye gihugu kirinda ati rwose ahangaha ni nko nta muntu ukwiye kuhagera arindira gatoya ubwo bwisanzure rero nakubwiye nicyo abantu bagomba kumva ubwo bwisanzure none se ugiye kureba uko umuntu yitwaye nyuma yuko afungurwa ugasanga ari babandi bitwa batobani atoba gahunda z'igihugu ubwo bwisanzure utarebye uko ashyigikira ibikorwa bya leta ko ashyigikira sosiyete arimo ko ashyigikira gahunda ko akorera mu nyungu z'igihugu ikindi cyamuranze ngira ngo kitanavugwa kandi nacyo kinyuranyije n'amategeko nti umuntu wenyine muri iki gihugu ukora politike sibyo uburyo bujijwe n'amategeko ngaho muvuge kwa kundi abanyamakuru muvugamo mutangira mu uvuga ngo ni madamu ni perezida w'ishyaka ritemewe n'amategeko none se nawe umunyamakuru mwiza siko mumwita mutangira muvuga gute abari kumplice mike ariko ishyaka mbere yo kwandikishwa ribanza kuba riraje mu mategeko rero iyo uvuze ko ishyaka ishyira hamwe se tugitunga ishyaka hamwe mujye muvuga ingabire victoire kubera yuko hariho abantu babiri abo bita personne morale akaba n'uwita personne physique ibitekerezo bya politike abantu bose bagira bitandukanye no gukora politike gukora politike bisabira biremerwa mbese ni nk'uko waba uzi gukina umupira ariko kuba utanditse mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ntakipfugira so noneho we aravuga ati ishyaka ritemewe n'amategeko akayihira izina rikanakora noneho ugasigara wibaza ubwo se yitwaye ate nyuma kubera iki inzego se zishinzwe kumwemerera no kwandika iryo shyaka no kuryandikisha muri iki gihugu ntazihari kuki atazitegereje ngo zibimuhe cyangwa zibimuhe ubwo rero nibyo yakubwiraga ibyo byose ni ugushujugura amategeko icyo ni kimwe ni uvuga muva kuva uko afunguwe yaranzwe no gusuzugura amategeko kuva uko ifunguwe nta kintu kigaragara afasha akora ahubwo bigaragara ko ashaka ibyo bintu ku mpamvu zo kugira ngo na yarariho yavaneho n'icyerekezo kivane kuko nta bihisha aravuga ati ngende bishaka kugira ngo niyamamaze niyamamaze ngire ne nkuri iki abanyarwanda bampa ububasha waba ubasha mukoresha mu nyungu zanyu zidafite zitandukanye n'ibyo bitekerezo Toma yakubwira biramutse urukiko rufasha umuntu rero n'imbogamizi ruramutse rufasha umwanzuro wo kumwima ikibazo kijya si ikibazo juridique ikibazo cyangwa si ikibazo juridique gusa ni ikibazo politique ni ikibazo social iyo kwitsetsa ku rwa ngo urukiko runabyemeye nakubwira ko hari byo rwabwirengagije none ndabivuga nk'umunyarwanda kandi ukurikira ni imvugo z'ubugome reka nkurikire reka iyo avuga ngo jyewe ngo njya mu muganda ngo ntanga amafaranga y'isuku n'ironi ngo abanye n'abaturanyi neza ntabwo kubana n'abaturanyi neza ntabwo ari inye ntabwo ari ubugira neza hari amategeko aba ababaniye nabi nanjye
nanjye mbana n'abaturage banjye neza ntiyigeze ahanirwa kutajya mu Buganda ese ko atari n'icya iyo bivuze nk'icyahanirwe ariko we icyo kibazo afite agaragaza ko asiga ajya mu Buganda ariko kintu ubusembwa kwe kubukurwa kajya mu Buganda atanga amafaranga umusanzu w'irondo n'uwisuku nibindi gusa urumva icyo icyamuranze nk'icyaha kiri mu dosiye azi ko agikora ntakivuga reka tugaruke hari kuko hari ibibazo ureba society ntabwo iki nagahinda k'abantu ntabwo barakaregera mu ngingo yateye abantu nkawe bateye icyo kintu rero inama mpamvu umuntu abivuga akabivuga yemye izo nyandiko nazanditse atanga n'ingiro nanakubwira redosi ibivuga ngiye ibyo yagiye avuga ndibutse ko amaze urubanza rwe rumaze kugera mu nkiko urubuga rwashyiragaho amatangazo rwa FDL bararumisha ariko ibyiza ibyinshi twari twarabikuyeho impamvu ni iki ni uko ubwo busembwa yari azi ko bwari buri kuri interineti ariko ibyo bitekerezo biracyari ntabwo rero ibitekerezo ubusembwa si umuntu wamuteye amazirantoki avuga ngo wenda nimunyuhagire iyo uvuze gukurwaho ubusembwa mu cyongereza umenya ari rehabilitation social rehabilitation you don't rehabilitate ntukuraho ubusembwa ku muntu ubuharanira we ubwe umubamo ntawabumuteye icyo kintu ndagisubiramo ntawamuteye ubusembwa niwe witera ubusembwa akina bubamo wamukiza ubusembwa se ngaho wakuha reka mbere iki reka haramutse nkuko Tom yari kubivuga urukiko rusuzumye rugasanga nawe wabigaruseho rugasanga kuko nta nabikwiriye ko ubwo usembwa bukurwaho haba harandi mahirwe yuko yazongera akabisaba cyangwa babirangiriyeho erega aya mwambwira ko urukiko rwari constitutional ntabwo urukiko rukora ibintu utasobanuye mu mategeko no mu bimenyetso nase ubundi urukiko ruri mu ijuru kuri ku isi ibyo Tom Ndahiro abona nibyo abandi banyarwanda babona nibyo abandi babona ibiri mu fayiro twaze twumve nibyo ngibyo nibyo urukiko rushingiraho rukabihuza n'amategeko so yamaze kukubwira rero ntabwo ugeze umubwira ibinyuranye nibyo avuga yaba ari byo avuga yaba ari byo yandika yaba ari byo yatangaza yaba ari mu buvugaho ibyo byose nta na kimwe gihuje cyane cyane nakubwiye ko ibi bihanagura busembwa bya rehabilitation cyangwa rehabilitation shingiye mu ngingo za wenda n'abadukurikira bazanabyikurikirane babisome ntitwajya ku kintu shingiye mu ngingo za magana guhera ku ngingo 145 kugeza mu ngingo ya 153 izo zose zigenda zivuga ibiba niki rero muri uyu rubanza harimo nde kandi yaje gukora iki ubushinjacyaha bwaje kuvuga cyangwa bushobora kuvuga cyangwa bwavuze ibisa nibyo bitari kure y'ibyo Tom Ndahiro avuga kuko buhagarariye sosiyete nta muntu n'umuzi utafite icyo amuziho hanyuma reka turebe ko rwabikora ruramutse rusanze Ingabire ari umuntu utakigira aho ahurira n'ibyo yafungiwe utakica amategeko wafashije leta wafashije abanyarwanda cyane cyane ko yabwiye n'icyo ashaka kuko buri rukiko nta nubwo rureba ibimenyetso gusa rureba n'icyo umuntu atekereza n'icyo agamije hanyuma rukavuga ruti rwose Ingabire reka tumwemerere dusanze yerade nk'inyange kuva yafungwa yakubwiye watekereza icyo ni igitekerezo cye hari n'abandi batekereza batyo ariko ndashaka kukubwira yuko ibyo atekereza akanabigaragaza ntabwo abiherana mu cyumba cye muri saro ye oya tumenye ibyo ibiri hanze y'inzu ye n'umunwa we uburyo izi ngingo ziteye wenda zizajya zinanozwa kuko ndatekereza ko hagombye kuba
amategeko yacu avuguruye ku buryo habaho n'umwanya wa mikuskuria n'abandi kuri ibi bitekerezo bya Tom Ndahiro iby'indi miryango ifite ahuriye cyane cyane n'ibyo bintu nagombye kuba bitambuka kuko bigatambuka ariko hari umuntu urimo witwa umushinjacyaha ubushinjacyaha rwego rw'ubushinjacyaha hagarariye abanyarwanda yuri mu kintu rero ufite n'ububasha bwo kugicarengenga ndatekereza yuko urukiko rubitegetse kubera ko rwigenga ubushinjacyaha nabwo burimo bugomba kuba bwanyuzwe nibyemejwe n'urwo rukiko kandi burya mikirize yo urukiko rwo rwose biterwa no kurukiko rwaciwe uko urubanza rwaciwe nuko runyuze mu mategeko rushingiye no kubimenyetso ibyo bigena iherezo ryabyo ariko nta kintu kidacarengingwa na kimwe mu mategeko cyose kicarengebwa ababifitemo inyungu babicarengingwa mu yandi magambo bivuze ko umwanzuro niyo waza utamufavoriza cyangwa se niyo yatsindwa ubusembwa ntabuvaneho yemere kuzongera akasaba ikindi gihe no amategeko avuga igihe usaba n'igitongera gusa n'igihe utongera gusaba ku mpamvu zitandukanye bivuga ngo muri zo ngingo za 245 kugeza ku ngingo ya 556 bivuga iyo wasabye igihe utagarukira impamvu n'ibindi byose bigiye byo byo nge nta gushinzwe kumugira inama kuko ntago ari mu bantu nemere ibyabo sibye ntago kumunganira ntago umunganira ntago ubwana namwunganira kubera kubera ko nyine ku munyamategeko ntiyumvanaho ku munyarwanda sibyo se abantu bajye babyitiranya igihugu kwanza ibindi bigakurikira ariko kuri nge ndamutse ndi umucamanza kandi nshingiye ku mategeko ntanyuranye nawe ndebye imyitwarire ye ntabyo namuha ubwo wabimuha azafite inshingano kuko ubucamanza ntabwo bwikorera bukorera abanyarwanda buca imanza mu nyungu za rubanda sibyo ntabwo ubwo yazabisobanura ndavuga kubisobanura ubwo yaba aciye urubanza azi ko ari urubanza aciye abandi bantu bumva ko rwe ko gushingiye ku mategeko kuko ikirimo umenye ko na appreciation kiriya gice cya rehabilitation n'ubushishozi ese uwashishoza kuko n'ubushishozi ntabwo ari imibare si rimwe guteranyaho kabiri n'ubushishozi inkiko se bazishyiriyeho iki kugira ngo zishishoze none se kuko wowe harya abanyamakuru ntabwo ujya babaza reka nibaze nisubize wowe umuntu waranzwe n'ibikorwa by'ivangura n'ibitobera igihugu no guhungabanya umutekano w'abanyarwanda mu mwaka w'2024 wamuhanaguraho ubusembwa butamuvuyeho ugamije ko ajya ku atiyambuye waba ugamije kugira ute ese icyo gitekerezo cy'uko urukiko ngo yazakongera ayo mahirwe ubundi niwe wakaba yarayihaye ntabwo wowe urimo uramutekerereza hiki kuko hari umwanya yahawe nyuma yo gufungwa nyuma y'imyaka itanu kwisuzuma nyuma y'imyaka itanu hari ibikorwa birenze ibyo avuga byo kujya mu muganda bifitanye isano n'ibyo yakoze yagombye kuba yaragaragayemo none se kandi bigaragara yuko bipfumbatanye inyungu z'abanyarwanda bihuje n'itegeko nshinga n'ubumwe bw'abanyarwanda sibyo ibyo yakubwiraga ntabwo iki gihugu ari igihugu cy'abahutu cyaba ndavuga abahutu kera bakibaho n'abatutsi bakibaho ntabwo ari igihugu cy'igice kimwe cy'icyo tekerezo uvuga ngo u Rwanda rutabamo abahoze ari abahutu abahoze ari abatutsi abahoze ari abatwa iryo hame ry'ubumwe n'ubwiyunge gusa utabigira yobora igihugu kugira ngo ugende bite Tom Ndahiro Mandela niwe wigeze kuvuga ko umuntu ntabwo avukana ubugome cyangwa ubugizi bwa nabi bityo ko ashobora niba byiga ibyo ngibyo ashobora no kwiga kuba umuntu mwiza ukurikije ubushakashatsi wagiye ukora cyane cyane kuri Ingabire gusesengura imvugo ze imigirire ye ubona bimusaba iki kugira ngo abe umunyarwanda ubona ko ari umunyarwanda mwiza koko ukwiriye bwa ihanagura busembwa nk'uko ari kubisaba no kubanza kwitandukanya n'ibitekerezo bya muri mu ntakindi kibazo ntakindi gisubizo harimo ibitekerezo byinshi bibi cyane ntakindi ubwo yabyitandukanya nabyo gute ibi murimo nta buganga bwabyo bifite gihe
ubu naravuze yagombye ko yarusubiye muri gereza akisuzuma ubundi ntiyarangije igihano mu myaka 15 bamuciriye yafunze 8 ngira ngo cyangwa yafunze 7 yarashigaje yarashigaje 8 yafunzwe 7 yagombye kurangiza 8 we aka wenda akisubiraho kuko nubundi niwe witangarije ko uko yagiye muri prison ntawe ntabugeze ahinduka ubwo rero urimo urambaza ngo yabawategesi ntabwo ndi rurema kandi ntabwo guhinduka subona bishoboka kuri we nabigereranya n'indwara n'igikatu hari abahanga bizeye ibintu bya imitekerereze ya Jenoside ari igitabo cy'umutwa Eric Marcus na Robert J. Lifton mu kitabo Jenoside Mentality kivuga neza imitekerereze y'abantu nta guhinduka birababishye ariko birashoboka hari abahinduka hari na ndakubwira ko bikomeye cyane ndabimwifuriza ko yahinduka ariko nta kimenyetso cy'uko ashobora guhinduka akenshi uri kubigereranya n'indwara akenshi umuntu arwaye harwaye kandi nibyo Mandela avuze ntabwo ari we ntabwo ari igitekerezo gishya yavuze n'inyurabwenge isanzwe yuko umuntu nta avuka ari umwere icyaha ibintu byinshi umuntu abyigira hano ubuzima kuva ko azahera numvise ko nisenga azajya ugasengera ahinduke Tom ngira ngo iyo ukora ubushakashatsi n'ubukangurambaga bugamije kurwanya jenoside ahanini habamo no kuba umuntu yakwegera waba uteganya kuzegera ingabire cyangwa se waba yagerageje kumwegera ku buryo niba ushaka guhinduka azagegera oya hari iyo umurwayi atamenya ko arwaye ku buryo bisaba ko abaganga cyangwa se abari hafi bamutabare niba ushaka gukurwaho ubusembwa kandi ubusembwa bw'umurimo uwo wamwegera oya ndabikubaza niwe urwaye ubundi mu kinyarwanda bavuga ngo ushaka gukira indwara arayirata ubundi umurwayi nk'uwo wivuga ngo wavuze ko watangiye ubwo umurwayi ari na politiki akora iyo rero abikora nka politiki icyo gihe sosiyete ikamushyiraho abantu nk'abo batekereza cyangwa se niba hari umuntu ushobora kubisuzuma agasanga ari ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe hari amavuriro y'abarwayi bo mu mutwe ibyo nabyo ni ikindi kintu kikwiye kurebwa ariko njye nta kintu nabikoraho cyane ko umuntu umubwira ko arwaye amwanga urunuka kandi ntabwo bintu ntacyo birwaye urumva wenda uzagerageze umubwira atari kuva mu biki wowe ndagutumye igihe noneho tutari kuko hari abantu bavuga ngo ufite ibi n'ibi n'ibi kandi bifite ibimenyetso wahindutse cyangwa uzamushakira abantu bamwigisha agakiza bamukira yakira gakiza Tom ibi byo cyane atanze iki kirego cyo guhanagurwaho ubusembwa mu gihe turi mu mwaka w'amatora ndetse yanarabigaragaje ko icyashaka ruko yakwiyamamariza muri bira byiciro hari icyiciro cy'amatora y'umukuru w'igihugu n'icyiciro cy'abo mu nteko ishinga amategeko ntabwo ari ubwa mbere mu gihe tugiye kwinjira mu bihe by'amatora tubona abantu rimwe na rimwe badasanzwe ubona n'imyumvire rimwe na rimwe sosiyete nyarwanda isa naho ifite ukuntu ibona bidasanzwe twavuga ko ingabire atangiye kuza muri abo ngabo baboneka mu gihe cy'amatora cyangwa abantu nawe basanzwe hari na Thomas Nahimana hari n'abandi abadasanzwe ni Kasimba avuge mu mazina nawe urabazi ariko we ntabwo umubare mu badasanzwe ahubwo ni muri gahunda yo gukomeza gupfobya n'ibyaha yakoze n'imitekerereze ye nk'aho abantu icyo navuga buriya busabe bwe ni nk'aho yatekereje ko imyaka amaze hanze abantu bibagiwe ibyo yakoze cyangwa batabona ibyo akora ati noneho reka mbibe nanavuge ko uretse no kuyobora
kuyobora igihugu ntakwiye kumudepite ntakwiye kuyobora n'isibo sumudugudu ntakwiye kuyobora isibo yo mu Rwanda yari yose akwiye guhinduka akabanza akamara imyaka ari umubyeyi mwiza mu rugo rwe nibashatse kuba we ariko ubundi ntabwo twakwicara ntabwo u Rwanda ntabwo rubitayari kwakira umuntu ufite ibitekerezo biroga ukurikije ibyo yaramaze iminsi atangaza birimo na biriya byo kwakira bimukira aho yavugaga ko u Rwanda atari igihugu gitekanye kidakwiriye kwa guhabwa kwakira bimukira hari abatangiye kuvuga ko uku gusaba guhanagurwa ubusembwa bishobora kuba hari abantu bo hanze babiri inyuma bari ku nawe ni kubibona bari gupushinga kugira ngo abone uko yagera abantu bahoraho ni nabo bagomba kuba abana banafasha no ku inyandiko ze ngo inyandiko ze zisohoka mu nyamakuru jewe si nkeneye kureba ngo ibyo nzabijyemo nyuma ariko ikibazo gikomeye nibyo yigaragarije we ubwe abo bamusunika nabo kemera kuko usunikwa niwe nuwemera niwe cyangwa udasunikwa niwe ariko ubikora niwe icyo umuntu yavuga ni uko u Rwanda rukeneye ibyiza rudakeneye ibibi ako nawe nibyo avuga ko ashaka kuzanira u Rwanda nta nkumi yigaya nta n'umurwayi umuntu uvuga ko ashobora kurwaye umuntu ni bake uvuga ko ushaka kubyemera ukiri indwara akayirata n'ufite igaruriro kandi no mu manza yakubwiraga hari ibintu abacamanza bashingiraho wenda bafasha uwatanze ikirego ngo kuri ibyo ngibyo ibyo yita ubusembwa yiteraga atatewe n'abandi ni impamvu nyoroshya cyaha mitigating factors cyangwa ngira ngo ni circumstances atenuante ntazihari ahubwo hari ibiri aggravante ibindi ibishyigikira ibigaragaza ko afite ibitekerezo bidakurata uyu ubusembwa ni we nyirabwo ni una maitre dusoza nagira ngo muri tujye kwinjira mu mwaka w'amatora rimwe na rimwe dushobora no kuzabona wenda n'abandi ba we nuko yagiye turi kuvuga kuri kese iri mu rukiko ariko hari n'abajya baza batari mu rukiko ariko imyumvire nayo ukabona twitege ko dushobora kubona abantu benshi bashobora kuba bafite ibitekerezo bitandukanye nuko urebye mu rurongo igihugu kihaye umeze ese abaturage bo barasabwa iki ko n'ubundi n'ibi byose Tom yagarukagaho nayo bagarukagaho twese tuba mu Rwanda tuba muri societe ibyo avuga turabibona kandi ntituzi niba twese tubyakira kimwe cyangwa tutabyakira kimwe hari abashobora kubyemera hari abashobora kutabyemera abaturage bakwitwara gute muri uyu mwaka cyane cyane w'amatora ko hariho ibintu nk'ibi bizamuka ibintu bifasha abaturage kandi mu rwego rw'amategeko igifasha abaturage cyane ni itegeko nshinga kuko niryo batoye bagashyiraho muri iryo tegeko nshinga kirimo ingabire atakiramo arikubwiraga iryo hame ry'ubumwe bw'abanyarwanda ku bitekerezo byose bitandukanye abanyarwanda byabangamiye itegeko nshinga icya kabiri hari amategeko mpanabyaha n'andi mategeko twakubwiye itegeko rigenga imitwe ya politiki ingabire arikandagira sibyo asa amategeko kandi saa y'abaturage bashyizeho abanyarwanda bayashyizeho babinyujije mu nzego zibishinzwe zibahagarariye cyangwa zibagiramo uruhare niho bagomba kuyarinda icya gatatu bazareba ibintu biba bikubiye mu ndahiro z'umukuru w'igihugu muri za ndahiro z'umukuru w'igihugu indahiro ziba zirimo harimo byinshi ariko igikomeye ni ubumwe bw'abanyarwanda kurinda itegeko nshinga ushobora kubona bikurikiranye uko bimeze n'andi mategeko mu kiganiro twahoze tuganira aha twaganiriye yuko ubisaba ibyo atabikozwa ubumwe ntabukozwa amategeko ntabakozwa kereka yazashyiraho we cyangwa yashyiraho aramutse agiye muri politiki icya nyuma bagomba kureba yuko nyuma y'uko ingabire afunzwe ntabwo yahagaze ahubwo yakajije umureko ni ukuvuga ngo
ninkaho yafu yahanwe ubundi barahanwa kugira ngo bane imyigisho wabivanamo gasuzuguro gusuzugura abanyarwanda gusuzugura ubuzi bwabo gusuzugura amategeko yabo gusuzugura amateka yabo harimo na genocide akarishye sukugura abanyarwanda babo mu ruho so nakubwiye ngo ni nubwo abayobozi mu banyarwanda batigeze babura sibyo abanyarwanda niyo babona barababuze bajya kwatera handi sibyo u Rwanda rwabindagizo sibyo kuko abanyarwanda bakumva yuko u Rwanda rwabindagizo aho kugira ngo ruyoborwe n'umuntu utujije ibyo ngibyo navuzwe haruguru utawa amateka yabo kandi ubaganisha ku cyerekezo kibasenye ubwo rero icyo gihe nibo bafite inshingano zo kurinda itegeko nshinga kurinda amategeko ariko kirutu windi no kurinda ubumwe bwabo kandi uriya nta bubamo ahubwo icyo bagisigaye nuko twasigara yadushubije nyine muri ibyo bitekerezo ibyo ngibyo byose akadusubiza mu bigenga bitekerezo akadusubiza mu kudakorera inyungu z'igihugu kuko kenshi na kenshi njya nimva nkabaza uyu muntu ubundi harya uko yaje yavuze ko avuga rumwe n'abavuga ko igihugu kidatekanye bafite alternative zihe zo gutekana yavuga ko atavuga rumwe n'abashyigikiye ibyiza by'iki gihugu n'umwe bwabo we ikindi abatora abanyarwanda n'icyo cyose bamajije abaturage bagomba kumenya yuko amategeko yabo agomba kubaho akubahirizwa utayubashye nabo ntibabimubahire n'icyo rero ubwo navugaga yuko aho byaba ari hose bagomba kubikurikirana bakabikurikiza kandi batwumva yuko abantu batagomba kugira irresponsibility kwicara gusoka kugira ngo se ubundi buri ingabira kurusha iki ndavuga uri kumbaza yego ngira ngo ndagusubiza okay so abanyarwanda bazabone ko ingabira ari ndagusubiza uragifite ntamwihariko urumva umwihariko wa ingabire mu bandi banyarwanda nibyo tumu ndahiraho zavuga ntawundi mwihariko nta kindi kintu kindi afite abanyarwanda bakeneye iki nacu abanyarwanda benshi niki niki yigwije ikindi ndashaka gusubiza kanyuma kandi ntongera nibyo yavuze itegeko nshinga uzajye mu iranga shingiro muri twiyemeje abanyatwebwe abanyarwanda twiyemeje hari ikintu kimwe atemera icyo twiyemeje no kurwanya jenoside nta nicyo abivuga nta kindi ntibemerwe azaba nziyo twiyemeza ashyirimo nawe yego nawe dusoreje hanyuma uzibaze ubundi atabihawe uhoze wibaza ngo abihawe bitwaye iki atabihawe ibyo byatwara iki we byamubangamira n'icyagaragaza hanyuma se abafunzwe burundu arikorera cyangwa akorera abanyarwanda ni ukumushakira akazi yego naho dusoreje ikiganiro cyacu indi bayibivugwa tubashimire abatumirwa bacu Maitre Bayingana Janvier turagushimiye Bwana Tom Ndahiro n'abadukurikiye muri iki kiganiro cyacu ndiba ibivugwa turabashimiye mukomeze mukurikirana ibiganiro bya igihe murakoze.